Kayonga Etienne mu kiruhuko cy'izabukuru avuga ko gitwe kuva na kera kose hari hanesheje kandi ko umurimo wahakorewe ushimishije yuvuze gitwe kuvuga bumva itangiriro ry'ubutumwa rero usanga abantu bose banegerewe ndetse n'umuntu avuga ati ndashaka kugira igitwe cyo mubye nagiye igitwe kuva nezewe cyane aho abantu bahora bavuga nzuvuye kutajya kuharebe ariko n'abanza bagategeka bafata ahantu ndahabonye n'irembo ry'ijuru rwose Mumeze neza aho muri mu bice bigiye bitandukanye by'u Rwanda muri kano kanya mutwumva reka dushimire kandi tubahe ikaze mwebwe mwahisemo kubana natwe mwaramaze gusubscribinga ndetse namwe mutarabikora Imana ikomeze kubana namwe reka nihanganishe mwebwe mudukurikiye muri guhangana n'ubuzima bubagoye urarwaye uri muri gereza cyangwa se uri mu kibazo kigukomereye ku buryo kukihanganira bikugoye reka nkubwire ngo ihangane kandi ukomere mu ijuru hari Imana ikiza kandi karokora ya yindi yatabaye babandi ya yindi yakijije bya bindi wanyuzemo ya yindi yarukoye ya yindi yakurokoye iracyahari nawe irakwiteguye iriteguye kongera kugukiza kandi nawe yiteguye kongera kukurokora no kukuba hafi reka nihanganishe umuryango wa Pastor Kayonga Etienne numwe wa pastori bakoreye itorero cyane ariko mbere yuko ngira byinshi mvuga mu nyemerere mbagezeho bimwe muri ibi ngibi ibihe bitatu cyangwa se ibirori bitatu twebwe mu gitu gihumeka tutagomba kwirengagiza cyangwa se tugomba kuzirikana ariko kandi bidutera kwiga no kuzirikana aho tugomba kugera aho twavuye aho turi ndetse naho tugomba gusoreza ikirori cy'ambere nakubwira ni ikirori umuntu agira yavutse icyo kirori ntabwo abasha kukishimira ubwe ababyeyi inshuti abavandimwe ndetse n'abaturanyi icyo kirori baragiserebura cyangwa se bakakishimira bakavuza impundu abandi bakavuga bati ikaze mwana muto ngwino mu muryango icyo kirori gishimisha benshi ariko kandi uko bukiye nuko bwije niko abantu bagira ubushobozi kugenda bishima cyangwa se bakababara bitewe nuko babona ko imbuto babibye iri kugenda yangirika cyangwa se iri kugenda irushaho gukora kandi neza ishimisha ubutaka ishimisha ababyeyi ishimisha igihugu ubwo turavuga cyagiye umwana ababyiruka akorera itorero akorera ababyeyi ndetse akorera n'igihugu ikirori cya kabiri umuntu agomba kugira muri buno buzima cyangwa se ugomba kuzirikana ni ikirori umuntu agira ari gushyingirwa cyangwa se yakoze ubukwe aho aba yahuje imiryango ibiri cyangwa se itatu bitewe n'uko buri wese ababyumva iki kirori wa mwana wavutse abasha kukishimira yego ababyeyi inshuti abavandimwe bakongera bakagaruka bakakishimira
ni byiza, abandi bati urugo rwiza, abandi bati uzubake neza, abandi bati uzabyare hungu na kobwa. Yego, icyo kirori turakishimira turi benshi, ariko nyamara nyuma y'ibyo byose hari kirori kibabaje. Ikirori cya gatatu kijya gusa neza ni cya mbere, aho inshuti n'abavandimwe baterana bagahura, bagahurira mu marira nyamara atavanze n'ibyishimo, ahubwo amarira avanze n'agahinda gakomeye cyane, imitima ikazabizwa n'amarira, amaganya, agahinda, umutima ugashengukira. Aha ni hahandi wa wundi uba waravutse, wa wundi warakoze ubukwe, warahuje imiryango, urira agahuza imiryango, noneho itaka ibabajwe n'agahinda ko kumubura. Iki kirori benshi nago dukunze kukitekerezaho cyane, ariko nyamara wa wundi uwishima, wa wundi ubutekerezwa mu kirori cya kabiri, wa wundi utekezwa mu kirori cya mbere, nyamara ku kirori cya gatatu noneho ibyo biba byarangiye. Urifuza gusoza iki kirori gute? Nibyo ngiye kukubwira muri kano kanya. Amateka ya muze Pastor Kayonga Etienne ni mwene nyirimbaraga Toma na Mukaryonza, yavutse mu cyamagana 1939, yashakanye na Nikuze Esther mu mwaka w'1963, bamaranye imyaka 46. Ntago byaje guhira Etienne, uyu Esther yaje gusinzira ku itariki ya 20 z'ukwezi kwa kabiri mu mwaka w'2009. Nyuma kandi juru kubera ko ryakundaga Etienne, ntago ryagombaga kumva ko akomeza kuba hari wenyine, ryaje kumushumbusha mukesha Imana Asinati tariki ya 27 z'ukwezi kwa gatatu 2011. Yize muri college Gitwe, akomeza ishuri ry'ubugabura imyaka 2, yakoze kandi ahantu hatandukanye n'imirimo itandukanye mu itoro ry'abadivantiste w'umunsi wa 7. Nyuma yaje kuba umukuru w'intara n'umudepartoma, Imana yamuhaye umugisha wo kubyara abana b'abahungu n'abakobwa, ndetse asize n'abuzukuru. Yarafite imibereho irangwa no gutuzamo. Uwamubazaga impamvu yatuzaga cyane, yagusubizaga ati Amosi igice cya 5:13, nicyo gituma umuntu witonda yakwicecekera mu gihe nk'icyo, kuko ari igihe kibi. Pastor Etienne yasinzire ku itariki ya 31 z'ukwezi kwa 8, aherekezwa bwa nyuma cyangwa se ashyingurwa ku tariki 6 z'ukwezi kwa 9, 2023. Ukomeze kwihangana, gukomera ndetse no guhumurizwa n'Imana bikomeze be kuri mwebwe. Ku muryango wa Etienne, inshuti yabizera bitoro ry'abadivantisme wa 7, ndetse n'abanyarwanda muri rusange, abizera bitoro ry'abadivantisme wa 7 Igitwe, mwese mukomeze kwihangana, gukomera, guhumurizwa n'Imana bikomeze bibe hafi yanyu. Kwiringira TV turabifuriza gukomera, ndetse twizera ko mu gitondo cy'umuzuko tuzabona abacu babuze ubwo Yesu agiye kugaruka. Ntabwo twavuga ngo iruhuko ridashira kuri muzehe Pastor Kayonga Etienne, oya, reka tuvuge tuti naho mu gitondo cy'umuzuko ejo cyangwa ejo bundi, nubwo tutazi umunsi n'igihe ubwo Yesu azabagarutse, tuzongera kubona abacu, uwanjye, uwawe, abacu twese tuzababona. Mukomere kandi mukomezanye mu nkuru batera ibyiringiro, cyangwa se mu nkuru zibatera ibyiringiro. Nitwa Theophile Byukusenge ku bwa Kwiringira TV. Nubwo yari yarenganye ni yigeze yivovo.